Uyu ni umwe mu bagabo bo mu murenge wa Rubavu, w'akarere ka Rubavu, mu ntara y'Uburengerazuba, ushinja abashumba kubatwarira abagore babashukije inzoga n'amata, bakabatwarira abagore, abagabo bagasigara amaramasa. Uyu mugabo avuga ko nta mugore wasangiye n'umushumba wongera kugira umutima wo gutekereza ku rugo rwe, Ayiwe. dore ko n'ibyo avuga ko byamubayeho, yabona bizamuzanira ibibazo bikomeye agahitamo guhunga urugo akigera muri Kongo. Gasubiremo ako kantu. Agahitamo guhunga urugo akigera muri Kongo. Mama, burya abashumba savena abagore babatumazeho. Ugize ngo iki? Badusenyeye da. Mbese umugore wasanye n'umushumba agobana n'umugabo? Nanjye ubwanjye byambayeho. Byagenze ute wowe? Byambayeho, yasanye n'abashumba ari ku kagari ka Ruko, bambe ku kigega ku mpuzamahanga, turatana, ndamuhunga njya muri Kongo kubera ko yasanye n'abashumba. Anjye ibyanjye birandangirana. Gasubiremo ako kantu. Anjye ibyanjye birandangirana. Bamwe muri aba bagore bashinjwa guca inyuma abagabo babo bakigira mu bashumba, bagashimangira imvugo igira iti: "Indyo imwe itera bwaki." Mwana, ko nta makuru nari mfite. Nyine ni kwa kutanyurwa kw'abagore, ni uko batujyana. Bakaba barakujyanye. Bakaba baranjyanye kubera kutanyurwa. Nose umwe nyine yaguhaza gute? Ngewe niba nararyamanye n'abagabo 10 ndi umukobwa, ninshaka umugabo umwe azamaza? Ntabwo bishoboka. N'ubundi nzajya ngenda nsambane ku ruhande. Ayiwe. Urumva, indyo imwe hari abantu idahaza, akavuga ati: "Ndarya umuceri, ndya inyama, ndye kawunga, ngerekeho imyumbati." Nuko biba bimeze. Shawarihuse yarapfuye. Kizasi, je vous salue Marie Dodi. Ku ifu y'ibigori cyangwa imvange mu mpumuro n'uburyohe butagereranywa, Uji Tamu ni imbera bose.